Guys, abantu benshi mwakomeje kwibaza ukuntu Photolab ikora, ndi kubibona. Uyu ni njye Photolab, uyu nawe ni njye, ndi kubibona. Uyu ni njye, iyi ni ishumi yanjye cyangwa se ni inshuti yanjye. Benshi muri kwibaza uburyo Photolab iri gukora, nze mbereke Photolab. Mbere na mbere hari uwambajije ngo Photolab ikora ni iyihe, kuko hariho Photolab nyinshi cyane. Reka nze nkwereke Photolab iri mu kazi. Dore Photolab ikora ukuntu bimeze, uku nguku. Uraza kuza bisanzwe, dore Photolab iri gukora ni iyi ngiyi, iyi gutya, andikamo gutya, uraza kuyibona. Numara kuyibona uyikorere open. Numara kuyikorera open utegereze loading. Okay, urabona aha ngaha harimo uburyo bwinshi cyane wakoresha bwa Photolab. Urabona n'aha hejuru wanachoosingamo uburyo ushaka tu, aha ngaha hose uburyo ushaka wabuchoosinga, harimo suffix, za cartoon, za ki zose, ariko kuko njye nshaka kubereka, reka dufate urugero dukore nk'iyi ngiyi. Iyi ndi kuyibona, tuyikandeho, uraza numara kuyikandaho baraza kukuzanira amapiki ufite. Iyo udashaka gukoresha aya ari hano, ukoresha bene aha ngaha, ugakandaho, ukajya muri gallery bisanzwe nyine yawe, gallery bisanzwe hamwe ujya gukura amafoto bisanzwe nyine, album bisanzwe, numara kugira bisanzwe uraza uchoosingemo ifoto ushaka. Reka nchoosinge, reka nkoreshe iyi ngiyi. Numara gukanda ku ifoto ushaka kuza gukoresha, uraza gukanda aka gaflèche, muri kukabona, ndakeka mwese muri kukabona aka gaflèche, ugakandeho, utegereze. Aha ngaha birimo biraprocessinga nk'uko urimo urabibona, aha ngaha biri muri process, birimo biraprocessinga, reka dutegereze, dutegereze man. Photolab yazi, niba uri n'umukobwa noneho ukaba utarayikoresha, apapapapa, warasigaye, warasigaye, kuko ibintu irimo irakora ntabwo bibaho. Tekereze iri muri process, uri kubibona, almost done, igiye kurangira sha kabisa. Aya ni ama ads yo kwamamaza, closinga. Wow, you see, uri kubibona. Noneho ushaka kuyidownloadinga, kuyisavinga muri nuza yawe, uraza kuza kuri utu tudomo dutatu two hejuru, ukandeho, uhite ukanda save device, ukanda save device. Numara gukanda save device, uhite uza ukande download. Download ndakeka muri kuhabona mwese, you see download, uhite ukanda download. Numara gukanda download, ubu ngubu yamaze kugera muri gallery yawe, ariko iyi mark yaho naje kuyikoraho ubushakashatsi, iyi mark yabo ntabwo ari nka za application mwakoreshaga. Iyi mark yabo kugira ngo iveho bisaba ko wishyura nyine amafaranga, kuko izindi application hari ukuntu nyine wagendaga ugashyiraho twa tunyenyeri, mark yayo igahita ivaho. Ubu nibwo buryo ubu ngubu kugira iveho bisaba ko wishyura. Ubu nibwo buryo Photolab irimo irakoramo akazi, kuko harimo uburyo bwinshi cyane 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 mwakoresha sha. Siri Photolab iri mu kazi, reka turebe iriya foto yacu ko yamaze kugera muri gallery. Turahita uza muri gallery yawe cyangwa se aho urebera amafoto. Wow, wabonye? Wow, Zigezemo Futurab. Thanks for watching video.